Naha hipaze ngo se ni kure, ubu nyiracyo turamusangamo nta Twagiye. Tugende, icyo nzi. Ariko ngenzi ko nta barwayi ngira. Umva madakije ari njye nawe umugabo ninde? Haki iby'abagabo bivuze bisobanuye. Papa we. Umuntu biranya ndi umunyamwako. Uragishima? Ariko se urarushye, twenda kugera ku kibanza ni hano hepfo. Urushyute. Hano ni kure cyane. Weko nakubwiye ntituhagera. Sura icyo kibanza kimeze ute? Ikibanza ni kinini. Urumva se ushaka ikibanza kimeze ute? Tugende ndebe ikono. Ikibanza icyo nzi uragishima. Umva washyiramo inzu, inzu ikajyamo ikuzura. Biragoye. Ntabwo mubeshyaga njyewe. Njye ntabwo nakurangira ikibanza cya fake. Umva rero ikibanza cyawe. Ntabwo ndi gushaka twa tubanza ushobora kugura ugasanga ugiye wongera ku ruhande cyangwa ukagura ku ruhande. Nshaka ikibanza ku buryo nzajya mbasha kubona parikingi, inzu ndetse na pisine. Igihe twaruhutse ngewe n'umuryango wanjye tukaba twabasha twaruhukira. Umva rero nkubwira, ikibanza kirahari nushaka uzanubakamo na hoteli. Uzubaka na hoteli. Ikibanza ni kinini. Ikibazo kiri na kure. Dore naha hipaze ngo se ni kure, ubu nyiracyo turamusangamo nta Twagiye. Tugende, icyo nzi ikibanza uragishaka ahubwo sibyo 200,000 uranyongeraho n'100. Tugende papa na. Tugende, njye ntabwo nabura kukurangira ikibanza original. Tugende papa na. Sangwa zigiye nishima numva nshaka gushima Kabiranya wanjye ndagukunda Kabiranya oh Kabiranya ndagukeneye mubasha gusetsa mazigiye nishima numva nshaka gushima Kabiranya wanjye ndagukunda Kabiranya oh. Anje ikibanza wakibonye. Iki kibanza ndashaka amafaranga make yani mfite utubazo. Yego ko kipimurebe njyana napimye mbona ni intambwe nyinshi. Yego nago wazivamo. Kugira ngo ni ikibuga cy'indege. Giye nikeneye ibiceri. Boy hano boy ngiye ahagwa da. Ubuse napimuremo. Ariko boss uramuntu amafaranga umva. Uramu mabushinza ne n'umukira. Kuko ngiye urabizi impamvu naguhamagara. Nzi ko bo bakiriya ubo bafite amafaranga ubwo nawe nubwo ari 200 nawe ugomba kumpa 200 nawe akaba 400. Ngenda kugura kugira ngo nyigurishe vuba nifite ibibazo. Umva ngiye rwose uri 200 rwose ugomba kumpa nkagira 400. Umva ngewe bitewe n'ubudwo zanyura uramukira wewe umuce amafaranga menshi. Hano agomba kuduha wari wambwiye gushakamo miliyoni. Ushakamo miliyoni 11. Miliyoni 11 ndamuga 13. Kuko urareba impamvu urabizi magurishije vuba n'umugore se niwe mubwira aramata. Ntabwo nakiri wamugisha inama. Kare umugore se ubundi yakugira ikibanza kiri ahantu heza ku mudugudu aho ikintu hose ni heza hari n'umuhanda urabona hari umuhanda. Ikino kibanza rero hari umuntu watangaga miliyoni 15 ariko Anje n'umushuti wanjye ntabwo nabura kumuhe. Anje buriya kino kibanza hari umuntu wadi gutanga miliyoni 15 ariko navuga ati ubwo ari Anje turagucuma miliyoni 13 zonyine. Ikibanza cyiza urabona ko yiwashyiramo na piscine. Hano uyu muhanda se ntabwo bazakoraho. Uyu muhanda se ikibanza kiranu heza nanjye ubundi ngiye kucyubakira. Kuko navuze ati ngize akabazo gatunguranye n'umugore se namubwiye. Iyi boss wanjye nyine hari inka yari afite mu cyaro yarazigurishije ubu ngubu ari kongerana nyine ashaka kugura etaje yandi iri mu mujyi ifite igeretse inshuro 10. Imwe kwa Makuza niyo agiye kugura. Uyu nuriya ni umukire. Ni umukire iki kibanza agiye kukigurisha kugira ngo agure iyo etaje. Ni umukire. Ahantu hafite icyangombwa cyaho cyihariye. Icyangombwa kira. Kandi nubu baratiranye ubundi ngiye kubaka nuko ngize akabazo gatunguranye. Navuga ati ndamubwira umushuti wanjye cyabiranye ati shakira umukire. Babundi ikibanza ni cyiza kiri ahantu ku muhanda. Uca amafaranga menshi miliyoni 13 faranga kuyakugura. Tugiye n'ahantu ubundi iyo tugiye kugura tureba aho hantu iterambere rihari tukareba iki n'iki. Urareba hano hantu haracyari hasi yego ni mu miturire ni heza ariko hano hantu ntabwo hakwiye miliyoni 13 rero bikunze wagabanya tukagura. Hano byo kuvuga iterambere ryo hano haruguru hari utubari hari abamasuzi ndavuga hano ikintu cyose wakorera aha ngaha wabona amafaranga washyiramo akabari hano miliyoni 11 ntabwo zirya. Amafaranga ni makeya cyane. 11 ntabwo uzizi. Byibuze naduhe 12,200. Kuko ari umuntu wawe amwese, ni inshuti yawe. Ni inshuti yanjye rwose, ni umuntu mwiza. Ahantu ntabwo ndenza miliyoni 12, kuko iyo tugiye kugura urareba uzi ko afazari aho kugira ngo ndenze miliyoni 12 twagura ya etaje y'ejo bundi, umuntu akakongeraho miliyoni 12 n'ubundi akayigura etaje ya miliyoni 24. Basi reka. None hano hantu 13 ni 12 make ya nyuma ntabwo. Ngaho basi shyiraho 100,000 tugure. Oya. Nk'abantu. 12. 100 rwose rishyire. Nk'abantu. 100 rwose rishyireho. Oya, ni 12. Reka ni ukuvuga ati ubundi njya ahangaha ngengeje masite nitonze, ubundi sinakujya munsi Iki ya miliyoni cumi cyangombwa n'eshanu ntago ikiri Ntago. ukwacyo, kirihariye. Kirahari, icyangombwa kirihariye, nta kibazo, byose ikibanza kirabyujuje. Iki kibanza cyaba kimeze gutya nta byangombwa gifite ra? Ntabwo None bibaho. Ni icyawe? Ni icyanjye. Wowe cyanditseho, nta kibazo ufitanye na leta? Oya, iki kiba nta kiba, nta misoro, nta ki, byose. Yego. Ibibazo Patrick, byose ndaje. Nta kibazo gifite. Kanze kazari ikibanza twari turi kugurisha, ndaje gatoya. Urareba Yeee. ikibanza, reba ubu hano ni ku mudugudu hose. Oya, ntabwo nakwicira gahunda rwose. Aha washyiramo inzu nziza, Oya rwose, pisine, inzu ngomba kuyikurangira harimo na nziza parikingi ifite y'imodoka. Kadasiteri. Ibintu byose birimo. Ikifite na pisine. Kuvuga ngo ndashaka amafaranga byihutirwa, aho ubirengeje n'uyu munsi ntabwo nazajya Oya, kugurisha. hari ikibanza nari ndi kugurisha hano hepfo. Icyo twari turi Ubwo se kugurisha. ntabwo dushaka umuyobozi uri budusinyire? By'abayobozi wowe se uje gute? Uri kunyikanga hano hari ikibazo. Ariko se hano nta kibazo Sinerutse cyabaye? Uri mu rugo uri kumwe n'abana. Kumana muri hano. Aba ni abashuti banjye barimo tuganira ibintu byaho nyine. Nagira ngo uba ugiye mu rugo, ndaje mbagusange, hari utuntu narimo mvugana nawe. Ni madamu wanjye. Ubu ngubu. Gute ushaka kugurisha ikibanza umugore wawe atabizi? Oya, nta by'ikibanza da. Oya, anje urebe uyu mumama ajya agira akabazo ko mu mutwe, ari kumwohereza mu rugo kugira ngo ajye kwita ku by'abana. Aba bantu Uyu nyine mugore wawe ntabwo ajya agira akabazo ko mu mutwe? Ahubwo nagira ngo Ajye mu rugo, izuba Mwe ritaza. Ntabwo wanjyana. Mwe nyihangane. Ibi ni ibiki wanzaniye? Oya, ajya agira akabazo ko mu mutwe, izuba nakomeza kuguma ku zuba noneho aragucika, ntabwo uri umuntu wamujyanye mu rugo. Munyihangane, munyihangane, ndaje tuvugane. Uyu ni umusazi ahubwo wazanye hano. Munyihangane, ndaje Cyo kuri tuvugane. kunjyana. Tuzi ngo nazi tugende ngo Hari ibiti. Uyu Hari mugore. akantu ntaye mu mutwe wanjye nubwo muvuga ngo ndi umurwayi wo mu mutwe. Uri kumva? Ntataye mu mutwe. Ni agakiza. Uyu nguyu aragira uti uri kugurisha umugore wawe atabizi. Uyu se hagiye isi wa mukomisiyoneri wa hariya haruguru mu isantere njya nkunda kuhabona. Uyu ajya agira akabazo ko mu mutwe nyine, ajya afata ibintu akabyitiranya, akabivanga. Nari ngatangaye. Iyo izuba rivuye yahita kwambara imyenda akayiguciraho, ugasigara nta kintu na kimwe wambaye, ndetse uraza kuba ureba. Bite? Buretse. Ndi kubura ngo tungiye uze nkujyane Papa we, ku bandi buretse, bintu buretse ngire ikintu mbabaza. Ese dusobanura. Buretse ngire ikintu mbabaza. Uyu ni umugore wawe? Yego. Wowe uyu ni umugabo wawe? Yes. Uri umukomisiyoneri? Ni umukomisiyoneri wa ndamwibutsa. Akazi Hariya haruguru ukora mu isantere. urakazi neza? Ndakazi neza rwose. Uri sure ko uyu mudamu afite ikibazo mu mutwe? Nyine urebye izuba iyo buriya izuba. Ikihe kibazo? Iyi ntabwo yabikubwiye, ntabwo Ari we. Arabizi se? Ntabwo abizi. Ntabwo ayi Ntabwo abizi. Ntabwo Umugabo yavuga wawe. ibyo. Byashoboka ko wenda uyu nguyu ariwe wabimubwiye, kuko niwe mugabo mvana nawe akaba ari uzi icyo kibazo ngira, ariko kuri njye nzi ko ndi Ariko muzima. Anje, reka nkubwire, kuba aka kanya waba ugiye kwinjira mu buzima bwabo, bareke abanza mbagenda mujyane mu rugo, izuba ritaza kuva bikakugiraho ingaruka, Nta mujyane. by'izuba, None ubu turi kumbwira ngo uri ikibanza Data umugore nyibwira. atabizi. Wowe ufite gahunda yo kugura ikibanza hano? Nanjye nk'umuguzi bambwira ngo hano muri ku isoko. Uyu mwihorere. Ese wowe uri kuvuga ibintu Uyu byose mwihorere. byose, uriya mugabo Ndetse niba umugabo wanjye yarabikubwiye ko ndwaye mu mutwe, ariko njye nzi ko nta burwayi ngira. Mva madakije ari njye nawe umugabo ninde? Ariko iby'abagabo bivuze bisobanuye. Umva papa we. Umuntu w'umugore Nawe avugira mama, abantu mugende mu biganire, fata umugore wawe mugende mu biganire. Ngwino Iyo tubiganireho si ibiki, nta Njye muri kintu na wowe kimwe ngwino twumvikana. wowe ngwino Turi nkubwire ukuntu kuncabiranya. ibintu bimeze. Erega uriya mugore agira akabazo ko mu mutwe, ntagenda nyamara nawe Okay, ntabwo nibo boneje uriya mukomisiyoneri. nakomeza Dore- kuguma Ni ku zuba. Tugere Ukuntu umugore nk'uyu nguyu uri turaza smart kubona. umbwira ngo Erega arwaye ibyo bivuga bya smart we nabyize, uriya mugore uri kumva ajya agira akabazo ko mu mutwe, uri kumva uzi ko izuba rishobora kuva agahita agufatira imyenda agahita ayiguciraho. Ahubwo wowe aka kanya iki kibanza ugomba kukigura utiriwe ujya kubaza uriya mugore Kabiranya, yanabyanga. Aya mafaranga ko ubizi ko umugabo wanjye ari muri Amerika. Nindamuka nyatanze hakazazamo ibibazo bizagenda gute? Ibibazo byinshi ariko ikibanza ko gihari na nyiracyo. Reka banze yumvikane n'umugore. Aha. Cyo mbabwira ntago ujya mwemera. Kibanza rwose unushaka ukigure utiri ugira ibintu bimwe ugenderaho, ahubwo ngiye 200 ndumva ushatse waba unayamaye nkaba ngiye. Waba maye 200 200 nkaba nigendeye. Wendeka nigurishije ikibanza n'ubundi ikibanza ni njye wakize. We kuza mu bantu neza abantu. Uneza abantu. Ndabizi ariko ye kuba nakigurishije natakubwiye nikoze. Ariko se waritse kuneza abantu. Nuse amafaranga ubundi gushaka kuhagurisha shaka yakoze iki? Ariko wibagiye amafaranga twatse muri banki. Ukuntu uramukomisiyoneri abansuzugura imbere yawe hejuru yawe. Reka nawe ubuje mbanje kugira ngo nze gute, ariko tekereza nawe usize waruye ibyo kurya ugasanga undi muntu arimo arabyarura, arimo arashyiramo ikirusho wavuga ngo kandi ibyo kurya rero wabiteye. Umva ingiye ikintu ushaka, ndashaka kugurisha kino kibanza. Hari ahantu nabonye inzu tukavina nkagura iyo nzu tukavina. Ni Kigali nyine, Kigali niho nabonye inzu ushaka. Niyo mpamvu urimo ngurisha ikibanza cyose kugira ngo kugira ngo iyo nzu nasanga bayi ngo nibayintwara se umva. Niyo mpamvu natana kubwiye. Ariko ibintu muvuga bitarangira ni ibiki? Uragira ngo utinze ura muntu n'umu diaspora. Twumvikanye. Niba reka nkubaze. Hano gakomisiyoneri ubundi bakantu. Umva madame. Nakubwiye ko hano nakagurira. Niba wowe iki? Kandi tumaze kubyo wenda ubura ati diru ndi kugusobanura ukuntu ibintu bimeze. Byose ariko si bini ibiki. Anje nyine uyu mugore n'umugabo bari bagiye kumvikana bamaze kwemeranya ko iki kibazo kigurishwa. Tugiye kukikugurisha. Umva ndise bakwitangura anje. Ndikumva kugeza ubu ngubu hano hantu ntabwo yemere kugurishwa kuko njye n'umugabo wanjye twasezeranye ivangamutungo, urikumva, imbere y'Imana imbere y'amategeko. Rero ntabwo mbyemeye. Ariko madamu wambabariye imbi umuntu akubwiye ikintu ariko ubundi ari njye nawe umva nanjye mwirirwe kubera ko ibi bintu birimo amayeri. None se ntabwo munyishyura ya komisiyo wako ni ikihe kintu waguze gifatika? Ntabwo bibaho. Ntabwo bibaho muri ama mafaranga kumwe. Ikibanza kirimo amatiku. 100,000 basi nigendere. Iki wakoze iki? Simugejeje ku kibanza se? Ibi ngibi nakeneye masi. Ubu utahajya uranga ibintu bibi. Ngo nge ndanga ibintu akwanje ibyo ndabinkoreye. Ubutahajya ugurisha ikintu umugore n'umugabo babyumvikanyeho kandi ubwo bwesikoro bw'abakomisiyoneri. Ubu 400,000 naye nabariye ndabibuze. Kabiranya ndi umunyamwako. Ndagukunda Kabiranya wanjye ndagukunda Kabiranya wanjye ndagukeneye ubasha kusetsa.